ariko madari cyo nge natekereje kandi maranye iminsi gute se hari bintu tugomba guhindura urabona tumaze kubyara abana bane ngiye nafashe icyemezo ko mfata ya mbere kugira ngo njye ujya kuboneza urubyaro bwa mbere eh bamfunge burundu ngo bakagira gute bakabakanga burundu bakagufunga burundu yego yego bizadufasha nibyo bizadufasha kurera abana bacu neza kandi none turagira n'iterambere ry'umuryango wacu ngo ubonese urubyaro cyane burundu ndetse hanyuma se bazaguhereza ikinini bazaguhereza urushinge bazaguhereza bazaguha agapira ko mukaboko nge narumwe umugabo none ubikize nta kintu kigoranye kirimwereka Ese ubwo nta bintu ushaka kwirengagiza? Bibikiza yo ni imyumvire. Reka rero nkubwire. Nimba ushaka kugira ngo nawe umere gutya cyangwa nimba umpaze ubimbwire. Njye bashobora no kuba nashaka undi mugabo n'ukuri. Mbikubwiza ukuri. Ngeze urumva mfite gahunda yo kukusenda se? Sheri n'ukuri ko senda cyagukunda ntabwo nakureka. Nta n'ikintu wigeze umburana rwose. Sheri ndagukunda pe. Ibyo ngibyo ndabyumva. None se ubwo kuyibagisha yuko iyo mbeje urubyaro nkakuriye. Ntagongera ku mugabo mu rugo. Gahunda z'urugo nyine ntago wongera kuzikora. Vasectomy ubundi cyo ni icyemezo gifatwa n'umuryango cyangwa umugore n'umugabo. Yewe bijya binabaho n'umugabo akagifata ku rwego rwe cyane ko itegeko ribyemera ko buri muntu yaba umugore cyangwa umugabo ashobora gufata icyemezo cyo kwifungisha bitewe ni kibazo gihari cyangwa cyakeneye mu buzima bwe. Gifatwa igihe cyari cyo cyose bitewe n'umubare mu muryango w'abana bashaka cyangwa umugabo ushaka gufasha umugore kuba atagira ikindi kintu ashobora gukoresha kugira ngo aboneze icyo gihe umugabo afata icyemezo akaba yakoresha vasectomy. Urakoze cyane. Ubundi vasectomy ni uburyo bwo kubaga. Ni operation nto cyane bakorera ku myanya myibarukiro y'umugabo. Ni agace bita canal deferent cyangwa umuyoboro w'intanga. Ni umuyoboro uva kudusabo tw'intanga tw'umugabo. Izo bita testicule. Nitwo tuzamo intanga gusa. Nta gukona nk'uko benshi bashobora kubyibaza. Gukona ni ugukuramo udusaho tw'intanga. Ntabwo ari byo bikorwa. Udusaho tw'intanga usibye no kuba dukora intanga hari n'imisemburo ya kigabo dushyira mu maraso bikaba byatuma umugabo kuba afite imisemburo ya kigabo ibyo bita androgène cyangwa testosterone zituma agira imyitwarire ya kigabo icyo gihe rero utwo tuyoboro ducamo intanga ngabo tukagenda tugahurira n'amatembabuzi avuye muri prostate ni cyo bita grand seminal na matembabuzi yandi yongera ku matembabuzi akorwa na prostate bikabyara amasohoro ari amasohoro agaragara ku intanga ubwazo ntabwo wazibona ku jisho gutya Docteur, ngiye nekeje byumbiye no kuvuga ngo intanga zicukwazo n'amasohoro bakwana. Cyane. Bigahurira muri prostate aho iyo gland seminal na prostate bitanga ayo matembabuzi ariyo masohoro. Bivuze rero ko cyane cyane nko kuba dukurikiye baba bafite impungenge ngo ese umuntu iyo bamukuriye vasectomy arongera agasohora. Arasohora cyane cyane ko ubushake buba ari bwa bundi imisemburo ituma agira ubushake ibigikorwa n'utwo dusabo tw'intanga twe igakorwa no mu bindi bice by'umubiri ariko amasohoro araza haba hafunzwe gusa utwo tuyoboro tw'intanga aritwo bita canal deferent bivuze ko umugabo akumari wawe usanga wagure ari nawe wagira impungenge
umugabo agumwari wa wundi usibye ko amasohoroye abatarimo intanga kandi izo ntanga nkuko nabivuze ntago zigaragara ku maso kujisho gutya ntago wazibona ngo uvuge ngo mbonyemo intanga ni ya masohoro mbese umugabo akomeza ubuzima uko umubiri we wari usanzwe ukora nta kintu na kimwe gihinduka ahubwo hari n'abavuga ngo arushaho gukora imibonano mpuzabitsina neza kubera ko nta mpungenge bagifite cyane rwose kubera ko mu mutwe we nta bwoba bwo gutera inda ni kimwe n'umugore bakoreye ligature nawe nta kintu atinya cyo gusama mbese barisanzura ku buryo no mu mibonano mpuzabitsina bahuza urugwiro atakibazo gihari. Grazie. Ecco.